Ntacika muzana inkubito y'ikeza n'ishyaka ry'amahe. Ninjye ruti rutikura mu gihumbi y'abasore bagerageje kumanda banga wacura inkumbi. Twese duhimba we wanjye wandutiye benshi. Aba barakoze. Kuri uyu munsi rero tukaba tugiye kuvuga ku mbyino n'indirimbo gakondo, indirimbo gakondo, indirimbo za kera. Ese wowe, turi hano turi kumwe n'umutumirwa, uyu muntu nta kintu cy'umuco watubwira, Alphonse? Arakoze cyane David, ariko mbere yo kugira icyo mbabwira, umuco nyarwanda buriya umusore agomba kwivuga mbere yuko agira icyo Agomba. Ninjye rutikura mu gihumbi y'abasore bagerageje kumanda banga wacura inkumbi. Pozinga. Urayumva ariko? Ariko ujya ukundana? Urayumva? Urakunda? Oya, ibyo ngibyo sasa tunabigarutseho, abantu bafite umuco babikora igihe kigeze. Ariko igihe kigera hateguwe. Hateguwe Uko rero. Byumvise, mbabara nimba nanjye no kugutoneka, Oya. ariko uko ubyumvise siko nari nshatse kubikubaza. Iyo ndirimbo ziri kuyiririmbira umuntu mukundana, baza ngo aba yagiye gute? Aba yagiye horo. Waba warabikoze usibye dore abantu rero b'iki gihe ni uku nguku basigaye bimbere, akaza akakumvisha uburyo ibintu byose ari byo yabikoze kandi wapi. Iyo ndirimbo waba hari umuntu waba warayiririmbiye? Indirimbo, reka ngusabe uyiture umwana ukunda. Aho ndayimutuye nubwo harya ubwo arahari. Ndapfuye noneho, ntaga ubwo waba utari muzima. Indirimbo yitura umwana ukunda, nubwo atayakira, ariko wumve wowe ko igikorwa cyawe kirangije. Hagati aho tukagaruka no ku ndirimbo, indirimbo gakondo ndetse n'umuco, byose biri kumwe. Ese indirimbo gakondo n'umuco, ibyo bintu, Ushobora kumbaza ngo bihuriye? Bihuriye hehe? Imbyino, indirimbo ndetse n'umuco. Mu muco hazamo ibyivugo ndetse n'ubundi buvanganzo. Ese hari icyivugo waba ufite, umuvugo? Urakoze cyane. Nimba nacyita umuvugo cyangwa nawita icyivugo, ariko mfite akantu kavuga kati: "Umuco wacu iwacu i Rwanda." Umuco wacu iwacu i Rwanda. Okay, katubwireho rero, katubwireho rwose twumve. Umuco wacu iwacu i Rwanda, wande hose ye mu Rwanda, yewe no ku isi hose. Ti naho. Gakondo yacu iganza iteka, yewe mu Rwanda no ku isi hose. Ngiye bavuze u Rwanda numva Rwanda. Nigisha buri umusizi. Umusizi aritsa, abazi uko Aritsa, yateguye, abazi uko yateguye imikarago ye nuko azayitondera. Utagira ngo aho ngaho, Utagira ngo aho ngaho nari nduhutse, ni ukwitsa. Kwitsa. Ubundi njye iyo bavuze u Rwanda njye numva kwanda. Kwaguka. Kwaguka k'ubwiza bw'u Rwanda n'abarutuye. U Rwanda ntanarupfira. Tayari. Abantu nkamwe rero nibo u Rwanda rukeneye, ukumva yuko igihugu ari icyawe kandi ugomba no Tukiri aho. kugikorera. Umuco na gakondo, umuco. Hagati aho ariko rero, ingingo y'uno munsi irimo iragira iti: indirimbo n'imbyino gakondo ndetse n'umuco, byose biri kumwe. Utubwiye umuvugo wa mbere. Ese ku ndirimbo, izi ndirimbo za kera uzigereranyije n'izuba, wumva bimeze bite? Uba wumva birimo biragwamo neza? Natangiye ndirimba, iracitse. Ariko iyo ndirimbo yishyireho nkwereke uburyo tubigenza, wumva amajwi agoroye, maze wumva amajwi agoroye. Iyo ndirimbo yitwa ngo iki? Tuza, tuza nyishyiremo. Niyo ndirimbo yitwa ngo iki? Gayura horo y'akarande. Ubundi ubwo uzi ikintu kizakubwira umuntu w'umusirimu, ubu pozinzeho gatoya, ikintu kizakubwira umuntu w'umusirimu muri ino minsi ntabwo aba yumva bino ndirimbo bikubita gutya, bikubita Wapi gutya. pe? Umuntu w'umusirimu yiyumvira uturimbo twa Dutuje. kera, dutuje. Dutuje. Nta musirimu wivuna. Ubwo ndi iki? Aya so mwabantu muri comment batubwire, muri comment batubwire uri umusirimu nawe. Oya ntacyo reka ndeka kwicira urubanza cyangwa niki muri comment batubwire ngo ndi umusirimu. Umuntu w'umusirimu yiyumvira uturimbo dutuje, nta mpamvu yo kumva ibintu. Ubwo nimba ndi umusirimu uri iki? Oya njyewe birumvikana hano nkumvishe ama audio mba niyumvira uturimbo twa kera tw'umuco. Reka turangize indirimbo tw'umuco. Reka tuyirangize. Ikinege sinini kinebu ariko ikinebu bavuga ni sinini imfubyi sindi igicibwa ya sinini ncike rugamba rw'urukundo rwo kubaka u Rwanda. Bavuze ngo urayumva, ariko urayumva iyo ndirimbo, urayumva iyo ndirimbo noneho uhite wumva ngo ngaruwe n'urugamba rw'urukundo rwo kubaka. Batubwira muri comment ariko uri kumva izo ndirimbo urumva ngaruwe n'urugamba rw'urukundo rwo kubaka u Rwanda. Nyine utwo ni uturimbo dutuje tu. Iyi ndirimbo nanjye nyituye umuntu egisegisegise. Ngaho abafite aba ex rero mufite ibibazo ndabizi bamwe ntibafuhe nanjye ni egisegisegise barafuhira abo ba ex uri kuvuga. Oya nani wumva ibindi mvuze egisegisegise ntabwo iyo ex ikisobanuye hano iyo ukimara kuyivuga turabyumva ari uko byumva ari nuko abadukurikiye babyumva. Hari ibintu biba biri genera uko abantu babikurikirana uko abantu babyumva ariko n'abandi bose baba babyumva. Umvuze ngo ex mvuze iri aka n'akandi ka aha nta uburana n'umugira gute twikomereze. Ariko wumvishe yuko izi ni mari z'abasirimu uturimbo twa kera, uturimbo twa kera rwose bawumva yuko ariko tukiraho tujye dukora kuri kote zombi cyangwa ku mpande zombi. Hari n'abasirimu bumva indirimbo zigezweho, ni uburenganzira bwabo. Yenda niko wahisemo, yenda ni nako umusirimu Alphonse yahisemo. Wowe wumva izihe? Nkunda gakondo ari nk'akantu kavuga ngo ariko nyine n'indirimbo wa mugani n'indirimbo nayo ari turimo gakondo yaciganze, gakondo iganze ku isi hose, iyo mu mashuri gakondo yigwe hose, u Rwanda Afurika ni Burayi gakondo urumva yuko rero uba wakoze mu nganzo ganze ku isi hose. Niyo mpamvu dukurikiye ko urumva yuko inganzo turi muri viziyo nta nubwo ariko ubu ni ukuvuga ati ibintu by'ubu ntabwo dushobora kubanza wumva ibintu by'ubu umva si ibintu by'ubu ni byiza sibyo indirimbo ziriho ubu ni nziza yewe naje ndi umushyitsi ariko ndumva utanigana ijambo niyo mpamvu uretse banza wumve ndabyumva kumva gakondo turi muri viziyo pe turi kujyana n'ibigezweho ibintu byinshi ariko gakondo yacu igomeze iganze kandi yanda u Rwanda hose ni mu mahanga tayari ibirenze ibyo ni iki ntabwo nakavuga ibirenze ibyo ni amahane murakoze cyane abari kudukurikira kandi gusa ikintu najyaga ngo nkubwire cyo ibihangano biriho muri ino minsi bikubiyemo inyigisho ari n'ibya kera bikubiyemo inyigisho ariko iby'iyi minsi barazimiza ukuntu barazimiza bagashyiramo ibindi bintu aha ukira ngo barazimiza nicyo bita ubuhanzi nukora ikintu abantu bakagutanga kucyumva utarakirangiza nta buhanzi burimo nahoze mvuga nk'ijambo ikinebo wakibajijeho bivuga iki ngo sindi ikinege sindi n'ikinebo uzi icyo bisobanura se gusa ariko wa mugani tujye hari abantu badukurikiye duhamagara banza wumve hari abantu badukurikiye muri komenti bandike batubwire ikinebo ni iki ubu ninjye nzaze mbaha ubusobanuro banza he iyo ndirimbo irimo iryo jambo ngo yitwa iyo ndirimbo sindi ikinege sindi n'ikinebo ikinebo gisobanuye iki muri komenti baratubwira aha Ni ibyo ngibyo. Urumva yuko indirimbo gakondo ndetse n'indirimbo z'ubungubu zose zigiye zikubiyemo inyigisho. Hagati aho ikigendanye n'imbyino, imbyino za kera n'izino minsi ubibona gute? Uko abantu babyina imbyino gakondo turabizi, iyo abantu bari mu muhamirizo. Njye rero David, umusore w'ibitugu byahetse imitavu, udahinda sekadegere nkuko mbese cyane. Naho yewe imbyino gakondo azikunda. N'ikimenyimenyi ndi muri traditionnel. Wa muri traditionnel. Bwira abanyarwanda dukurikiye n'ab'ingeri zose. Traditionnel arababyumva mu rundi rurimi. Uba muri club y'umuco. Abanyarwanda mwabaye muti nibyo bikuna ni itorero. Cyokora ubu ngubu mbonye ikintu musoyeho nka kera. Itorero gakondo. Itorero ryo kubyina indirimbo gakondo. Uzi nk'indirimbo ivuga ngo dushengeye turirimba twese duhimba we turingeri ingero z'abahizi z'u Rwanda miza twambariye gutsura cya kivi cy'abaka. Ako hari umuntu udakunda umuco. Oya. Muze twizihirwe turora twimike uyu muco wacu utazava ucika, muzane inkubito y'ikeza n'ishyaka ry'amarere twitabira imihigo. Umuco uraganza. Reka nkubwire, umuco ugize gute? Niyo mpamvu nkubwira ngo wenda buri wese agira hobby ze, sibyo? Ubu ni ukuvuga ati bamwe bakunda izo ndirimbo za kera, abandi bakunda, ariko nazo njye nubwo naba blaming nkuga ati nabo bakunda izo ndirimbo z'ubu ngubu, ariko nazo ari icyo buri wese akukina bitewe n'ikintu agize ute agikurikiyemo. Nkuga ati zishobora kuba nazo baba bumva ari byiza. Ntabwo twavuga ngo abakunda indirimbo za kera umuco ni mwiza, ariko no kugendana n'ibigezweho. Urakoze cyane. No kugendana n'ibigezweho ni byiza. Simuce mu ijambo kuko ijambo ryo arihorana. Abantu badukurikiye kuri page bitekerezo bandike ngo ese dukomeze umuco cyangwa se batubwire indi topic tuzavugaho bihitiremo, kuko mu muco badutegeke umuvugo badutegeke urahari, insigamigani, ibyo byose, kurapa birahari, hip hop zirahari, kirakiti kirahari, bo badutegeke kuko niba turi kugereho reho iyo hip hop uri kuvuga wenda kuburyo nta bavuga ati tuzashyiraho iyo hip hop, ariko nyine hari yaduhaye akapera yatwumvishije, hari ikintu yatubwiye. Aha, urakoze cyane. Ngo mbateremo aga hip hop. Ubwo abadukurikiye bahita bumva niba tuzabivugaho ubutaha. Ni gato ariko reka mbatera aga hip hop ko gusperinga yenda alphabet. Alphabet z'izina ryanjye. Pa pa am Krimo. Am A L P H O H O N S E. Bazatubwira niba ubutane ari byo tuzaza tuvugaho. Ubwo urumva yuko ibyo kuvuga byo birahari. Byo kuvuga birahari, ariko icy'ingenzi turabyereka abantu badutegeke. Icy'ingenzi batubwire ngo icy'ingenzi umuco, sibyo? Umuco ntugasaze, kandi wanda Rwanda gakondo iganze, tugendane n'ibigezweho, ariko n'umuco tugira ute twibuke. Reka dushimire abadukurikiye, indangagaciro nyarwanda. Reka dushimire abadukurikiye, nitwizimbire mu magambo. Abanyarwanda ba kera baravuga ngo kuyavuga siko kuyamara, yavuga siko kuyamara. Turabashimiye muri page y'ibitekerezo mutubwire uburyo ibintu biba bimeze rwose, ariko hagati aho ngaho twari turi kumwe turavuga ku ndirimbo, imbyino bigendanye n'iki n'umuco gakondo. Turabashimiye kuba mwari murimo muradukurikira, mukore like, share, comment ndetse na subscribe byanyu biba bikenewe buri.